Abahirwe 20 batunze agatubutse ku isi dusanga ku myanya ya mbere bihariye amafaranga y'isi yose maze babitsa amamiliyari n'amamiliyaridi ku makonti no ku mabanki hirya no hino mu isi n'abakurikira nibo tugiye kurebera hamwe kuri Day to Day TV. Njye nta kindi gusaba sibyo gukanda share, subscribe ndetse na comment, tukaba tubana mu bindi biganiro bikurikira. Ntagire ikiganiro kimwe kijye kigucika kuri Day to Day TV. Abahirwe 20 batunze agatubutse ku isi. Turahera ku mwanya wa 20 tugaruka ku mwanya wa mbere. Muri aba bahirwe 20 uraza gutungurwa, wowe wararuzi ku mwanya wa mbere urasanga yarahindutse hari abandi bawuriho. Ku mwanya 20 turasanga aho bita Jason Huyang, afite imyaka igera kuri 61, akaba atunze biliyoni 77 z'amadolari ya Amerika. Akora ibintu bijyanye na technology. Ku mwanya wa 19 dusanga aho bita Rob Walton n'umuryango we, afite biliyoni 77,400, afite imyaka 79, yavukiye USA. Amafaranga abayakura mu bintu bijyanye na fashion na detail. Ku mwanya wa 18 dusanga aho bita Jim Walton n'umuryango we, afite biliyoni zigera kuri 78,400, afite imyaka 75, yavukiye USA cyangwa se United States of America. Ku mwanya wa 17 dusanga aho bita Gaston Adani, afite biliyoni 84 z'amadolari ya Amerika, afite imyaka 61, yavukiye India cyangwa se mu Buhinde. Ku mwanya wa 16 dusanga aho Michael cyangwa se Michel Della, afite biliyoni 91 z'amadolari ya Amerika, afite imyaka 59, yavukiye USA cyangwa se United States of America. Aya mafaranga nawe yakora mu bintu bijyanye na technology. Ku mwanya wa 15 dusanga witwa Francis Betancourt Meyer n'umuryango we. Aya mafaranga afite amafaranga angana na biliyoni 99,500 z'amadolari ya Amerika, afite imyaka 70 y'amavuko, yavukiye mu Bufaransa. Akaba n'umugore ufite agatubutse ku isi. Ku mwanya wa 14 dusanga aho bita Carlos Salim Hell n'umuryango we, bafite biliyoni 102 z'amadolari ya Amerika, afite imyaka 85, yavukiye muri Mexique. Ku mwanya wa 13 Amancio Ortega, afite biliyoni 103 z'amadolari ya Amerika, afite imyaka 83, yavukiye muri Espagne. Ku mwanya wa 12 dusanga aho Michael cyangwa se Michel Bloomberg, yavukiye muri USA cyangwa se United States of America, afite biliyoni 106 z'amadolari ya Amerika. Amafaranga yakora mu bintu bya investment cyangwa se bya investments na financial cyangwa se ibintu bijyanye n'ishoramari. Ku mwanya wa 11 Serge Biri, afite biliyoni 110 z'amadolari ya Amerika, afite imyaka 50, yavukiye USA cyangwa se United States of America. Ku mwanya wa 10 Lori Page, afite biliyoni 114 z'amadolari ya Amerika, imyaka 51, yavukiye USA. CEO wa Alphabet na Google cyangwa se ikigo mpuzamahanga cya Google, muzi mwese mutunze mu matelefoni, nikitwa Alphabet. Uyu ni umuyobozi wacyo. Ku mwanya wa 9 Mukesh Ambani, afite biliyoni 116 z'amadolari ya Amerika, imyaka 66, yavukiye mu Buhinde. Amafaranga ye ayakura mu nganda zitwa Alliance ndetse n'ibijyanye n'ibintu bijyanye ibintu bijyanye n'amavuta, inganda zikora amavuta, Telecom ndetse n'ibindi bijya bitandukanye. Ku mwanya wa 8 dusanga bita Steve Ballmer, afite biliyoni 121 z'amadolari ya Amerika, afite imyaka 68, yavukiye mu gihugu cya Amerika cyangwa se United States of America. Amafaranga yakora mu bintu bijyanye na technology. Ku
Ku mwanya wa karindwi dusangaho bita Bill Gates. Bill Gates abenshi bamuzi ku mwanya wa mbere, cyangwa se abenshi badakunda gukurikirana amakuru bazi ko ari we mukire wa mbere ku isi, nyamara Bill Gates asigaye ari ku mwanya wa karindwi. Afite biliyoni 128 z'amadolari y'Amerika, afite imyaka 68, yavukiye muri USA. Aya mafaranga yakura mu bintu bijyanye na tekinoloji. Ku mwanya wa gatandatu dusangaho bita Warren Buffett. Warren Buffett afite biliyoni zirenga 133 z'amadolari y'Amerika, afite imyaka 93, yavukiye USA. Ku mwanya wa gatanu Larry Ellison afite biliyoni 141 z'amadolari y'Amerika, afite imyaka 79, yavukiye USA. Ku mwanya wa kane Mark Zuckerberg afite biliyoni 177 z'amadolari y'Amerika, imyaka 39, yavukiye USA. Ku mwanya wa gatatu Jeff Bezos afite biliyoni 194 z'amadolari y'Amerika, imyaka 60, yavukiye USA cyangwa se United States of America. Ku mwanya wa kabiri Elon Musk ni uza ku mwanya wa kabiri mu bahirwe batunze agatubutse ku isi. Elon Musk uhora uhanganye n'uri ku mwanya wa mbere. Aba ngaba bamaze guhiga uwo bita Bill Gates. Bill Gates hari kera akibarwa mu bahirwe ku mwanya wa mbere, dore ko yigeze aza ku mwanya wa mbere maze aramamara karahava koko. Aba bitwa ba Elon Musk ntabwo bari bamamara cyane nk'uwo bita Bill Gates. Bill Gates kuri ni waciye agahigo. Akanya ubajije umuntu ngo ninde muherwe wa mbere ku isi, ahita akubwira Bill Gates kuko ari wazi ni wanditse amateka kuva na kera hose. Ku mwanya wa kabiri rero twasanze bita Elon Musk, afite biliyoni 195 z'amadolari y'Amerika, imyaka 52, aracyari muto rwose. Kigaragara cyashaka amafaranga azangana na Bill Gates ufite imyaka 68, amaze kwikuba kabiri. Uri kumva naho azaba agihuriye na Bill Gates, azaba amaze kukubakuba amafaranga Bill Gates yagize. Ku mwanya wa mbere dusangaho bita Bernard Arnault n'umuryango we, afite biliyoni 233 z'amadolari y'Amerika, imyaka 75, yavukiye mu Bufaransa. Ese kuki ku mwanya wa mbere twasanzeho umuntu wavukiye mu Bufaransa, kandi no mu bagore n'ubundi wa mbere yaravukiye mu Bufaransa witwa Francis? Uza ku mwanya wa mbere mu bagore batunze agatubutse ku isi ni Umufaransa, n'uwitwa Bernard ufite agatubutse ku isi yose, ufite amafaranga menshi ni Umufaransa. Abafaransa kubera iki bagomeje kwiharira amafaranga menshi? Ibi ngibi twabikoze ku bufatanye n'ikinyamakuru cyitwa Forbes News. Aya makuru abagenda caracara hirya no hino mu isi, cyangwa se abantu batunze agatubutse ku isi, cyangwa se abantu batunze amafaranga menshi, amabiliyoni. Isi yose abantu bagomeza bahanganira amafaranga, nyamara amafaranga ntibakayahanganiye. Bashaka kugira ngo bavumbure ibintu byinshi cyane. Abenshi amafaranga yabo bagabikura mu bintu bya entertainment, nk'abantu bubatse Google, abantu bubatse WhatsApp, Facebook. Abingibi byose babyubaka mu rwego kugira ngo bigarure imitima y'abatari bake, maze bagume babakontorere mu mafaranga batabakuye mu mufuka. Nyamara koko ntabwo bibavuna kugira ngo babone amafaranga nk'uko twebwe bituvuna. Aka kanya umwana uri mu cyaro cyangwa se umwana uri Rusizi aba afite inzozi zo kuzaba umukire, cyangwa se ashaka kuzaba nka Bill Gates, nk'uko ajya bivuga ngo ngiye nzaba nka Bill Gates, nyamara ntabwo azi inzira bicamo. Aba yumva ko azaza i Kigali agakora ikiyedi, agakora 4,000 cyangwa se 3, nimba ari na 3 bakora simbizi, akazamuka akagira amafaranga menshi, nk'uko ajya yumva babivuga bamakuza bagiye bazamuka, agacuruza utuntu dukeya maze akazabana amafaranga menshi, maze akazubaka izina nka Bill Gates. Nyamara si uko nguko bikorwa. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se ku mugabane w'Uburayi, umwana muto cyane ajya mu ishuri akajya akiga umwuga azakora. Ajya muri NASA akiga mu mashuri abanza, akabanza akamenya indimi mpuzamahanga zizamufasha kujya hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye kuhakorera imishinga ye, maze agatangira business zigiye zitandukanye, amafaranga agatangira kuyinjiza. Nimba muri umunyatekinoloji agatangira ako kanya akorogosha utwuma, maze akazavumbura ibintu runaka, ugasanga niba avumbuye satellite, telefone ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye nka za mudasobwa, akajya ahuza ibintu bimwe na bimwe. Umwana batangira kubona ashotashota utuntu tujyanye n'umupira, bahita mumujyana muri academy y'umupira w'amaguru, maze umurage w'amafaranga ukaba uwo nguwo, amafaranga akajya atangira kuyakura aha ngaha. Ariko bitandukanye no mu gihugu cy'u Rwanda. Mu gihugu cy'u Rwanda umwana ajya mu mashuri abanza, akavamo ajya muri primary, akavamo ajya muri secondary, akazavamo akajya muri kaminuza,
nibwo azabona akazi. aya mafaranga uzagwiza gute? Nyamara araboneka ariko ni gake cyane. Ese biterwa n'iki? Kuki abantu bafite amafaranga menshi mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se no ku isi yose atari abanyamashuri cyangwa se atari abafite amafaranga menshi cyane? Ahubwo aba ngaba bafite amafaranga menshi cyane utamenya ahantu bagiye bayakura, bayakomoye mu bindi bintu utamenya ngo ni ibiki, nabo batabasha kuguhera ibisubizo. Niyo baguhera ibisubizo nawe wumva utabyinganya ngo bishobore. Aba ngaba nibo bakoresha ba bandi bagiye bajya mu mashuri bakiga bibahenze cyane. Abize bibahenze biga kugira ngo bazabakorere babashoramari bananiwe kwiga bakigira muri business, twebwe turi kwiga kugira ngo tuzabakorere. Ariko nyamara abo bashoramari nabo bakora ubuvumbuzi mpuzamahanga, bakirirwa bandika ibitabo bavuga ko umuntu wese ukorera undi cyangwa se umuntu ukora akazi k'ukwezi, ngo amafaranga ukora ngo umukoresha wawe ngo barayabaze ku buryo ku kwezi azajya ahura n'ukwezi kuzajya kurangira warayamazemo. Iyo ukwezi kurangiye bivuze ko nimba uhembwa 200,000, ukwezi kurangira ngo ukosomye 220,020, maze ugatangira ukundi kwezi uri mu gihombo cyangwa se uri mu ideni, maze ugahora muri ako kazi gutyo. Nimba ukorera miliyoni, ukwezi kurangira maze ukosoma miliyoni y'ibihumbi 200 cyangwa se 300, kuko ujya wimuka aho wabaga ukagura imodoka nziza cyangwa se ukanajya unayikodesha, ukishyurira abana amashuri meza, ugakodesha inzu nziza, maze ya mafaranga agashira atyo. Iki ni ikiganiro Menya n'ibindi mugezwaho na MC Isanga kuri Day to Day TV. Ni ikiganiro cy'amateka cyangwa se ni documentary muzaya mugezwaho zigiye zitandukanye, yaba ari siporo, politiki ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye biri kuvucaracara hirya no hino mu isi. Nta kintu tugusaba sibyo gukanda like, subscribe ndetse na comment, tugaya tubana mu bindi biganiro bikurikira. Nge ndi MC Isanga, ndabashimiye.